Zimwe mu ngamba Leta y'u Rwanda yafashe harimo kwirinda no gukumira iki cyorezo cya coronavirus gikomeje kwibasira isi ndetse n'u Rwanda, harimo kudahererekanya amafaranga ahubwo abantu bakishyura bakoresheje uburyo bw'ikoranabuhanga. Nubwo ariko izi ngamba zashyizweho, hari bamwe mu bagenzi cyangwa se mu bandi bacuruzi batandukanye usanga bagikoresha uburyo bwo guhererekanya amafaranga. Urugero ni uyu mushoferi twaganiriye. Yadutangarije ko kubwe ngo atarasobanukirwa ibi bintu, niyo mpamvu ngo iyo umuntu amwishyuye cyangwa nayo yagiye ngo kunywa essence kuri station ngo adakoresha ubu buryo ahubwo ngo yishyure amafaranga mu ntoki. Ibi byatumye twegera umuyobozi ushinzwe ibya Airtel Money muri sosiyete y'itumanaho ya Airtel, Egide Gasana, adutangariza ko ngo abaturage bose bagomba kubyumva mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo. Dore ko banabyoroheje aho umuntu yakira amafaranga cyangwa se yohereje nta kiguzi bimusaba, kuko ngo ari ubuntu. Twebwe twishyura mu makashi muri iyi minsi, kuko ntabwo baradusansibiriza kuba twakwishyura kuri mobile money cyangwa ku makarita. Turimo turishyura gusa nibamara kubitumenyesha bakatwemera ko tugomba kwishyura. Mobile money nabyo twabikora nta kibazo, twe byadufashe bagiye barekana tutore ku mafaranga cyane yuko ibiriho turabizi, icyorezo kiriho turakizi. Dufite abacuruzi batandukanye dukorana nabo mu buryo bwo kwishyura serivisi cyangwa se ibihahwa hakoreshejwe Airtel Money. Ugiye wenda no muri karitsiye cyangwa se mu isoko tuvuge Kimironko, mu mujyi, muri za alimentation, urugero naguha ni alimentation ya Nyirangarama, urwibutso branches zose zifite uburyo bwo kwishyurana Airtel Money. Hari n'izindi alimentation zitandukanye zo muri karitsiye. Ni ukuvuga ngo ni gahunda twafatanyijemo muri ibi bihe kugira ngo twongere aho kwishyurira na Airtel Money cyangwa se Mobile Money. Nabisobanuye kare, hakaba ari nta kiguzi umucuruzi cyangwa se umukiriya yishyura akoresheje ubwo buryo. Na station za essence nazo hari izifite uburyo bwo kwishyura na Airtel Money, harimo engine, turimo turakorana na Kobil, turimo turakorana na Mount Kenya, dukoresha iryo koranabuhanga n'ubundi kugira ngo habeho twagura uburyo bwo kwishyura ku bakiriya. Kandi ubu buryo bwose tukaba dushishikariza abafatabuguzi bacu kugira ngo bishyure batigoye, batajya ku mu agent kubikuza, kubera ko kubikuza kuri konti yabo ya banki ari ubuntu, kubitsa kuri konti ni ubuntu ukoresheje Airtel Money, kandi ukaba ushobora kubikuza kuri konti ugahita wishyura ibyo waguze ako kanya utiriwe ubikuza. Wa mucuruzi nawe kimwe n'umufatabuguzi nawe aramutse yakiriye amafaranga kuri Airtel Money, ashobora guhita ayohereza kuri konti yiwe nta kiguzi, cyangwa se akongera akayabikuza kuri konti ya banki nta kiguzi. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri nta mpamvu yo kubikuza, nta mpamvu yo gusohoka ujya gushaka amafaranga, kubera ko byose bikorerwa kuri telefoni. Dushishikariza abafatabuguzi bacu mugume mu rugo, guma mu rugo muri gahunda yo kwirinda COVID-19 ukoresha Airtel Money. Avuga ko ibi batabikoze bonyine, ko ahubwo hari inzego zitandukanye z'ubuyobozi nk'izabagiriye inama ndetse no gufatanya n'izindi nzego harimo nka Banki Nkuru y'u Rwanda BNR, kugira ngo barusheho koherereza abakiriya babo ndetse n'abaturage muri rusange mu kwirinda iki cyorezo. Ni inkuru ya Janvier Semigabo mu ijwi rya Salese Ntawirusha Amaboko, BTN TV.